Aradiyafu mukirara turamanuka Inama z'amubazi tutazibona Bizakuvuka kazi kaba kazi Bakurasa Kwanyigisiza Kufita kakarita nyisiza Hari byinshi bisa nk'ibicanganye uhora bica mu matwi yawe uko bwije n'uko bukeye bimwe ukabyemera cyangwa se ibindi ukanabyanga buri munsi uko bwije n'uko bukeye hakomeza kugenda hacicikana amakuru ku mbuga nkoranyambaga yabo mu bice bitandukanye by'isi benshi bibaza ubushobozi bwacyo bibaza aho gikura ubushobozi bibaza imbaraga nk'izi ese zivahe yewe mu bwami bwa Swatini muri iminsi ishize baherutse kwandika byinshi bitandukanye ku gisirikare cyarwo iyo ni RDF tugiye kugaruka kuri byinshi bisa nk'ibicanganye mu matwi ya benshi bitigeze bimenyekana ariko uyu munsi bikomeje kugenda bijya hanze gake gake turaza kubisobanukirwa yabizi watangiye kwibaza foto n'amashusho uri kubona ya ukibaza na titire watangireho uri kubona ndetse na tambonere ariko byose ndakurarikira kuza gukurikirana ikiganiro cyose tuzi neza kuri busozi usobanukiwe impamvu iki kiganiro na byinshi amatwi yawe atigeze yumva kandi n'amaso yawe atigeze abona kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu kugeza uyu munsi biragoye ko ushobora kubona amakuru afatika y'ibigendanye n'ubushobozi bw'igisirikare cy'u Rwanda RDF gusa ibitangazamakuru mpuzamahanga bimwe na bimwe bikomeza kugenda bivuga byinshi byishakiye ariko bisa nkaho bihabanye n'ukuri yewe mu bwami bwa Swatini nk'uko amaze kubikubwira hari byinshi batangaje bigendanye n'ubushobozi bw'igisirikare cy'u Rwanda uyu munsi tugiye kuba twerekezaho tukamenya byinshi cyane bitandukanye mu by'ukuri ni kimwe mu bisirikare bavuze yuko bitinyitse mu mugabane wa Afurika ndetse gishobora kuba cyajya mu butumwa ubwo ari bwo bwose kidakeneye ubundi bufasha ushobora guturuka hariho hose ndetse mu gisirikare cy'u Rwanda RDF gusa tugiye kugaruka ku bikoresho bihambaye igisirikare cy'u Rwanda gifite ariko kandi utigeze umenya amaso yawe ndakwizeza ko atigeze abibona ariko uraza gusobanukirwa iyi ni twiga update tubaye ikaze muri iki kiganiro Tandukana na burundu n'abatwikirira bakubeshya ngo baravura ugana inzobere mu buvuzi gakondo atanga inama n'ubuvuzi ku ngo zabaswe n'amakimbirane zikongera kubana neza nkaho ntacyabaye dufasha ababaswe n'ibiyobyabwenge bagatandukana nabyo burundu avura ibibazo birimo nko kujya mu mihango iva ntikame cyangwa se kuyibura burundu avura ababaswe n'ikibazo cyo kwikinisha abo nabo bakongera kumera neza tandukana burundu n'indwara nka amibe inzoka zo mu nda rubaga impande ndetse n'izindi ndwara zose zabaye karande ikindi kandi muganga gakondo aratsirika agakongora inyatsi akavura amarozi y'ubwoko bwose yaba ibitegano ibigaburano ndetse na za nyabingi aho umandura ibibanza byahumanye bikabona abakiriya bikongera gusubira ku isoko abakiriya bakaza bisukiranye akarusho aho waba uri hose ku isi muganga gakondo aragufasha kuko akorana na DHL akakugezaho imiti ye kandi kakugeraho neza ku bindi bisobanuro ushaka kuvugisha muganga gakondo ushobora kumubariza kuri nimero ya telefone ikurikira 0787 47 486 088 gira impagarike n'ubugingo imyaka ibaye 30 igisirikare cy'u Rwanda gisa nkaho cyubakitse ku rwego rwo hejuru uretse kuba gitinyitse muri Afurika y'Iburasirazuba no mu bindi bice byose bitandukanye n'igisirikare gitinyitse ariko kandi cyakomeje kubaka ubushobozi bwacyo ku rwego rwo hejuru uyu munsi twahisemo kuganira ku gisirikare cy'u Rwanda RDF kubera amakuru atandukanye akomeje kugenda kivugwamo ni amakuru ariko turaza gushingira ku byanditswe n'ibitangazamakuru bitandukanye tugende tumenya byinshi bitandukanye natwe tubive imuzi n'imuzingo tariki ya 25 ukwezi kwa kane umwaka w'2026 nibwo inyandiko ya nyuma igaragaza ubushobozi bw'ubugisirikare cy'u Rwanda ndetse n'abasirikare baba bari muri RDF yasohotse turaza kuyifashisha hanyuma tugarikwe kuri byinshi bitandukanye kuva icyo gihe kugeza uyu munsi biragoye ko ushobora kubona amakuru y'igisirikare cy'u Rwanda RDF ndetse n'imikorere yacyo cyangwa se umubare w'abasirikare bagize iki gisirikare nuzumva bikubwira uzamenye ko ari kukubeshya nta muntu n'umwe w'umusivile ushobora kumenya abasirikare igisirikare cy'u Rwanda gifite kuva kuri basogosukuruza banyu kugeza kuri bakuru bawe ndetse n'iwanyu bose uzakubwira umubare w'ingabo z'u Rwanda uko zingana azaba kubeshye mu minsi ishize nibwo igisirikare cy'u Rwanda giherutse kwandikwaho inkuru ikomeye cyane igaragaza ko igisirikare cy'u Rwanda kimwe mu bisirikare bikomeye kuri uyu mugabane wa Afurika ndetse kandi kikaba cyaranditswe na bimwe mu bihugu bitandukanye by'umwihariko ibitangazamakuru byo mu gihugu cya Eswatini ibi babishingiraga ku mikoranire u Rwanda rwari rwasinyanye n'igihugu cya Eswatini ubwami bwa Eswatini kimwe mu bihugu nabyo bikomeye kuri uyu mugabane ariko kandi binafite igisirikare gikomeye kandi cyubakitse neza mu masezerano bagiranye n'u Rwanda menshi atandukanye ayakomeje kugenda agarukaho n'ibigendanye n'imikoranire mu bya gisirikare uyu munsi twanahisemo kugenda dukomozaho tukaza gusobanukirwa byinshi cyane bitandukanye mpamvu rero reka twinjire ku bigendanye n'ubushobozi bwavuzwe n'ibi bitangazamakuru byo mu bwami bwa Swatini uze kumenya ese ukuri ni ukuhe iki ni kimwe mu bifaru byarwanye intambara ya mbere ndetse n'iya kabiri y'isi yose uyu munsi kaba bivugwa ko igisirikare cy'u Rwanda cyaba gifite iki gifaru ariko kandi amwe mu makuru utigeze umenya ni uko iki atari cyo gifaru cyonyine n'u Rwanda rwibitseho ariko ni kimwe mu bifaru u Rwanda rwibitseho ariko mu ibanga rikomeye cyane kikaba ari igifaru gifitwe iminwa 300 byose bigomba kurasa kandi mu byerekezo bitandukanye birumvikana ko ni nka miriti papasi kubera ko gishobora guhanura indege kikarasa mu bice bitandukanye kandi ubwacyo ni umutamenwa iki gifaru cyarwanye intambara ya mbere y'isi yose
ariko kandi kiza kwitabazwa mu ntambara kabiri y'isi yose. Uretse ikingiki, u Rwanda rufite n'izindi ndege zitandukanye z'intambara ariko kandi zishobora kurufasha kuba rwahangana n'uwagerageza gutera igihugu cy'u Rwanda uko byagenda kose. Aho yaturuka hariho hose, ni igihugu kitegura kuba cyarwana ku baturage, kikarwana ku mitungo kamere yacyo, kikarwana ku bayobozi bacyo ndetse n'abandi bose nyamara bafite aho bahurira n'u Rwanda. Uko cyakomeje kugaragara mu bikorwa by'ubutabazi mu bindi bihugu bitandukanye harimo nka Mozambique ndetse na Centrafrica, abasirikare bacyo muri discipline nyinshi ndetse n'ubushobozi bwose bwo kugarura amahoro n'umutekano n'abasirikare bizerwa n'abaturage ku rwego rw'ejuru. Kugeza uyu munsi mu gihugu cya Mozambique, yewe abaturage bumva abasirikare b'u Rwanda batanataha, ahubwo baba abari mu kubacungira umutekano igihe cyose kubera ubunararibonye babikorana, kubera imbaraga nyinshi bashyiramo. Ibyo byose ni bimwe mu bikomeza kugenda bituma ubudahangarwa bwabo ndetse n'ubushobozi bwabo bukomeza kugenda bwubakikwa. Twahisemo kugaruka ku bigendanye n'igisirikare cy'u Rwanda kubera ko amakuru ahari akomeza kugenda agarukwaho nayo ubwayo akomeje kugenda aba menshi. Nta cyumweru gishize igitangazamakuru cyo muri Eswatini, ubwami bwa Eswatini, gitangaje kiti u Rwanda n'ubwami bwa Eswatini basinyanye amasezerano akomeye cyane. Ni amasezerano agomba guhuriramo ibihugu byombi bigomba kugiriramo ubufatanye, ariko kandi ni n'amasezerano ibihugu byombi bigomba kuba byafatanyiriza mu bigendanye na gisirikare bikaba byasenyera umugozo umwe. Ati turizera yuko dukurikije ukuntu igisirikare cy'u Rwanda gikomeye muri Afrika, ati bizafasha igihugu cya Eswatini ariko kandi bizafasha n'igihugu cy'u Rwanda mu gukomeza kwiyungura ubumenyi ndetse no kumenya byinshi cyane bitandukanye. Aba bagarukaga ku masezerano umwami wa Eswatini wa gatatu aherutse n'ubundi gusinyira mu Rwanda ubwo yakoreraga uruzinduko mu Rwanda ku itariki ya 11 n'iya 12 geza ku ya 13 amasezerano asinwe, hanyuma bakemeranya ko ibihugu byombi bigomba kugirana ubufatanye mu nzego zigiye zitandukanye, teza imbere abaturage b'ibihugu byombi, teza imbere imikoranire y'ibisirikare by'ibihugu byombi ndetse bakono koroshya imigenderanire ndetse n'imihahiranire. Ibi nibyo byakomeje kugenda bigarukwa n'abasesenguzi bo muri iki gihugu, batangaza yuko ari intambwe nziza igihugu cya Eswatini gikoze cyo kuganira n'u Rwanda ndetse bikaba girana imikoranire itandukanye. Uyu munsi impande zitandukanye z'isi zose uramutse ugize aho ujya mu bihugu byose bitandukanye ukavuga u Rwanda, bashobora kumva RDF mbere yuko bamenye u Rwanda. Ibi byose bishingira ku mateka y'igisirikare cy'u Rwanda cyagiye gikora yaba kubohora igihugu cy'u Rwanda ndetse mu myaka isaga 30 ishize n'igisirikare cyakomeje gukora byinshi bitandukanye, ariko kandi bigaragara yuko ari n'umusanzu ukomeye ku Banyarwanda. RDF kimwe mu bisirikare bitinyitse kuri uyu mugabane wa Afrika, kimwe mu bisirikare byakomeje kugenda bikora amateka, yewe kuva ku mwana kugeza ku buvivi n'ubuvivure amateka y'igisirikare barayamenye. Inzira banyuzemo zisa nkaho zarimo amahwa menshi cyane ndetse n'ibikwasi, ariko bagerageje gukora ibishoboka byose bazinyuramo kandi bagera ku ntego yabo. Aya mafoto nagaragaza ubwoko bushya bw'ibifaru u Rwanda rwibitseho ndetse ruzajya rwifashisha aho rukomeye. Uyu munsi haramutse hagize umuntu utera u Rwanda no kwikoza mu bubiko bushya, bakazana ibikoresho bifite iminwa minini bipfupfunukamo ibiturika bagatabara igihugu cy'u Rwanda. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo imaze iminsi imyaka myinshi ishinja u Rwanda kuba arirwo nyirabayazana w'itagenda neza ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi perezida w'iki gihugu yigambye gutera u Rwanda inshuro nyinshi. Gusa bamwe mu bamuri hafi bakomeza kugenda bakomakoma bavuga ati nyamuneka utirahuriraho umuriro kubera ko ibyo uri kwishoramo nawe ubwawe ntubizi. Ikibazo cya mbere bamubazaga ni ukuntu igisirikare cyari amaze imyaka 5 yonyine cyubaka n'igisirikare cy'u Rwanda kimaze imyaka 30 cyuyubaka ndetse ku rwego rwo hejuru ukuntu ari buze gutera igihugu cy'u Rwanda. Ibyo Kisekedi asa nkaho yabyumvise kugeza uyu munsi bigendanye no gutera u Rwanda yarabihagaritse. Amwe mu makuru akomeye cyane utigeze umenya ku gisirikare cy'u Rwanda nuko ari kimwe mu bisirikare byibitseho ibipfupfunuka mu minwa y'imbunda kandi biturika biremereye kuri uyu mugabane wa Afrika. Gusa nta narimwe uzigera ubona ubushobozi bw'ibikoresho iki gisirikare gifite, kereka bimwe mu bice cyane bikomeza kugenda bifungurirwaho abahanga ugabasesengura ibisubizo bakabyihereza. Ntuzigera ubona amakuru y'ukuri agendanye n'igisirikare cy'u Rwanda ku bigendanye n'ibikoresho bafite, yewe byinshi mu byo uzumva bizaba ari ibihuha kubera ko ntabwo bajya kumena amabanga yabo kandi babizi neza ko batuye hagati mu banzi. Igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo isaha n'isaha nacyo gishobora kuba cyakora mu mbarutso kohereza ibiturika mu Rwanda. Si cyo gusa kuko n'igihugu cy'u Burundi mu bihe bitandukanye nacyo cyakomeje kugenda kibyigamba. Cy'amakuru avugwa yuko yewe Evariste Ndayishimiye yabirahiriye ku itariki ya 22 ukwezi kwa mbere ubwo yari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, avuga ko yiteguye gutera uwari we wese agatera inkunga uwari wese wagerageza gukora ubutegetsi bw'u Rwanda. Aha asa nkaho yungaga n'ubundi mujyi wavuzwe na mugenzi we Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nawe wari wabivuze hejuru muri kampanye zo kwiyamamariza kuyobora iki gihugu, avuga yuko yiteguye gufasha uwari we wese nawe uzagerageza kubikora. Gusa abo bose bisa nkaho bakomeje kugenda bacika intege mu bihe bitandukanye kubera kumenya amakuru adasanzwe kuri iki gisirikare, kubera kumenya amakuru yuko bashobora kwirahuriraho umuriro ku rwego rwo hejuru ariko kandi bitari buze kubagwa amahoro. Byinshi bivugwa n'iki gisirikare bishimangirwa n'abahanga bagaragaza yuko ari kimwe mu bisirikare byakomeje gukora ibi
ibishoboka byose ngo bikomeze kwirwanaho ndetse zigakoreshwa mu ibanga rikomeye cyane kugeza aho nta n'umwe ushobora kumenya amakuru yose uretse kwifashisha ibitangazamakuru bimwe na bimwe nabyo byandika inkuru nyinshi zishingiye ku muha. Uyu munsi niho mpamvu twahisemo kugaruka ku bigendanye n'ibi bikoresho. Ibi bikoresho muri kubona kuri screen zanyu ntago turaza kuvuga ngo amazina ni ayahe, ariko ni bimwe mu bikoresho bifite ubushobozi buhambaye bwo kuba bwagaba ibitera hariho hose mu gihe icyo ari cyo cyose. U Rwanda rukagira ubushobozi bwo kuba rwarinda abaturage bose mu gihugu nta n'umwe ukomeretse cyase nta n'umwe ugizweho ingaruka n'ikibombe cyataruka hariho hose. Abakomando b'u Rwanda bamwe mu bakomando bafite ubushobozi. Reka tuvuge gato kuri Special Force y'u Rwanda. Aradiya vumukira aratura manuka inamba z'amubazi tukazi mbondo bizakomoka kazi kabakarusha aba n'abasirikare badasanzwe b'u Rwanda bakoreza muri mission iyo ariyo yose aho ariho hose bagagukorera akazi neza kandi mu gihe gito cyane. Baratojwe kinyabupfura kiri hejuru, ubushobozi, ubunararibonye ndetse n'ubuhanga mu kazi kabo nibyo bibaranga. Kenshi amakuru abavugaho uzasanga asa nkavuga ibinyuranye, ariko byose bizaba bihuriza ku bushobozi bwabo bafite, kinyabupfura batojwe ndetse n'imbaraga zabo n'ubuhanga bafite muri aka kazi. Igisirikare cy'u Rwanda tugiye kukivugaho bushobora kwirabuga cyane. Usamwe mu mafoto wagiye ubona aho ngaho, ibikoresho wagiye ubona byose nibivugwa ko byaba bifitwe n'iki gisirikare tinyitse cya mbere muri Afurika. Intwaro nyinshi gifite zagiye zikoreshwa mu ntambara ya mbere n'iya kabiri yose y'isi, ariko kandi bafite n'ibindi byose navuga ko ari version ziri rough test. Uyu munsi benshi bavuga ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ishobora kuba yarazitinye kubera ko bazi ko gutera u Rwanda kuko abari kwirahuriraho umuriro. Ibi bisa n'ibiturika ntabwo biri mu Rwanda gusa, ahubwo hari n'ibindi bihugu bitandukanye byo kuri uyu mugabane wa Afurika bibifite. Gusa u Rwanda ni igisirikare cyubatse mu ibanga rikomeye cyane, ariko kandi uzumva ibikivugwaho nabyo bitandukanye. Ibyo ni bimwe mu byo nagerageje kubakusanyiriza. Iyo dusangira amakuru mwakoze cyane.